Nyakwigendera Rubayita Théophile wamenyekanye cyane mu ndirimbo uyu mwana niwe mahoro yavutse ku itariki 10 Nyakanga mu 1947 avukira muri komine Giciye muri perefegitura ya Gisenyi, ariko umuryango we waje kujya ibyumba kubera akazi. Rubayita arahakurira ahiga n'amashuri abanza ndetse ahafatira n'ibyangombwa. Mu 1959 agize imyaka 12, Rubayita yagiye kwiga mu seminari nto i Kabgayi, ariko ababyeyi be n'abavandimwe bane baza guhunga imvururu zo muri iyo myaka bajya muri Uganda. Rubayita ari umwana wa kabiri asigara mu Rwanda wenyine. Mbere yuko bahunga ariko ise yasabye abafurere baba Josephite bari baturanye ibyumba ngo bazamumenyere umwana, nabo babimufashamo. Bamushinga bagenzi babo bari bafite ikigo cy'imfubyi i Kabgayi, abandi bana bajya mu biruhuko, Rubayita n'izindi mfubyi bakagumayo kugeza arangije kwiga. Amaze kubona akazi, Rubayita Théophile yatangiye kwegeranya udufaranga ngo azajye gushakisha umuryango we nubwo atarazi aho baherereye, nk'uko twabibwiwe n'uwo bashakanye Mujara Didasienne bakunze kwita Mama Fiston. Amaze kubona ubushobozi yateze imodoka ajya gushakisha umuryango we, ariko ananirwa atarababona. Agaruka mu Rwanda yumva ko batakiriho, niko kugerageza kubyakira, atangira gucuranga no kuririmba. Aribwo yahimbye indirimbo ye ya mbere ayita uyu mwana niwe mahoro. Amaze guhura na Mama Fiston mu 1975 bakirambagizanya, yamubwiye ko iyo ndirimbo yayihimbye kera atekereza uko uwo bazakundana azaba ameze, nuko bamaze gushimana amubwira ko ari we. Uyu ni Mujara Didasienne cyangwa se Mama Fiston mu kiganiro Nyiringanzo kuri Keti Radio. Ubwo haratangiye kuba umuhungu utekereza ejo hazaza, utereta yibaza uwo yazatereta, yibaza uwo bazabana. Uko yibazo bazabana, uko ameze, uko asa, uko akimagine uko azaba ameze. Yambwiye ko yabanje no ku musengero w'abazabana, ukunda gusenga, ayiririmbira uwo azakunda, uwo azakunda uko azaba ameze, uko amushaka. Uwaguyeho rero wa mbere yashoboye ko babana asanganije, ati indirimbo ni yawe, kubera ati ni yawe nibwo yantekereje impamvu yayihimbye, ayihimbira uwo bazabana. Mama Fiston yanaboneyeho kubwira abantu bose bihaye uburenganzira bwo gusubiramo iyi ndirimbo ko bahemutse, usibye umuhanzi Ben Kayiranga wayisubiyemo ayitiye nyuma, ariko akaza kubisabira imbabazi ku mugaragaro. Yarazicuruje, abantu baraguze n'ibiki, dushaka no kugira ngo twishyure. Ntayo ndabona n'ibiki, tuntu nk'utwonza yabaha biheraho. Baje kujya no muri studio ntibuka iyo yagiyemo kugira ngo ayivuge ku mugaragaro ko atariye, yari yarayisiye. Ko azayiririmba byarangiye ntagire kongera kwicuruza, ayihagarariraho. Kayiranga wenyine niwe twamenye. Kayiranga Yego, inyuma yagiye rwose dusura tubishuti, nuko byanditse turanamubabarira. Iyo ndirimbo imaze kwamamara kuri Radio Rwanda, ababyeyi ba Rubayita Théophile baje kumenya ko ari we, bandikira abayobozi ba radio babasaba ko bazamubashakira, bakamubwira ko bakiriho, nabo barabimukorera. Rubayita nawe aza kugira amahirwe, ahura n'umugabo wigeze gukina muri Kiyovu Sport witwa Kamatari, wari umushoferi w'amakamyo wajyaga kuzana ibicuruzwa muri Uganda, anahamenyereye, nawe abimufashamo. Nyuma yuko wari perezida w'u Rwanda Habyarimana Juvenal abeshya abanyarwanda bari barahunze ko mu gihugu hagarutse amahoro ahagana muri za 80, Rubayita yasabye Kamatari gusubirayo, aragenda arabashakisha abageraho, ariko asanga nyina ntakiriho, amuzanira se gusa, abavandimwe be basigarayo. Ise amaze kugera mu Rwanda, umuhungu we yaramwubakiye, ashaka undi mugore, babyarana abana babiri, ariko bose baje kwicwa muri jenoside yakorewe abatutsi muri 94. Rubayita nawe baramutema cyane, bamuca intoki z'iburyo, bamutema ku ijosi no mu mugongo, biza kumuviramo kanseri, ari nayo yamuhitanye muri 2010. Rubayita Théophile yasigiye Mujara Didasienne abana babiri, ari bo Rubayita Francis Victor bakunze kwita Fiston na Rubayita César bakunze kwita Petio. Uyu yigeze no gukina mu ikipe y'igihugu ya volleyball.
Mbere ya jenoside Rubayita yacuranganye n'abahanzi batandukanye barimo Makanyaga Abdul muri Les Copains, yaririmbye no muri korali do Kigali ya Matayo Ngirumpatse waje kwirukanamo abatutsi. Rubayita akajya muri korali Indahemuka. Usibye indirimbo uyu mwana niwe mahoro, Rubayita Théophile yahimbye n'izindi nyinshi zirimo ize bwite ariko atigeze ashyira kuri radiyo Rwanda, n'izindi zirenga 20 ziririmbwa muri Kiliziya Gatolika, zirimo izo muri Zaburi y'Ijana na 16 n'iy'Ijana na 48.